Intambara Pasita Mutesi na Pasita Claude, none nakizwa nande? No be juju be that. Shopu zimukiye mu rusengero. Claude babaza abagore na Teresi n'abagabo baryamanye na Mutesi, ubwo harya ubwo ninde muntu wagira umubare mwinshi? Mutesi wagiye akiyambura ibitenge ku biro by'akarere ka Huye, ku idarapo rya leta, akabeshyera Derife ngo yamuhamagaye ngo amurongore amugire umugore, kandi Derife afite umugore. Mutesi, erura uvuge ko wampaye twihane, ko twihanye, ureke kubeshyera isi. Bande ndakubaza. God have mercy upon us. Maze ngo bagahungira ku Mana, nayo yananiwe kuberurira, dore ko ngo yigeze kwishora muri operasiyo yo kwica Satani, maze bikarangira umwana wayo ngo wanayingaga imbaraga zayo ari we ubiguyemo. Ni Kata, nguri kuririmba irihe? Soprano. Indirimbo amajwi abiri icyarimwe. Noneho ugiye kuturirimbira gato kuri tenari na gato kuri soprano. Tenor. Tenoro, sorry. Tenge, tenge, tenge. To no be juju be that. God have mercy. Ahonyerewe. Uhoraho Uhoraho nyerempuhwe. Uhoraho. Shadibu, ubona ni ikihe gice kuri wowe gikurura abagabo cyane kurusha ibindi? Oh yes, ntabyo uvuze. Wowe si icyo wikundaho kuri wowe ni ikihe? Ah, umubiri wanjye. Po. Oh, oui. Okay. Skin. Fresh ni fresh bya hatari. Tu, no, nereti. Oh, yeah. Turizihiza kandi amayobera matagatifu nyarwanda, nk'ukuntu mu majyepfo yarwo ariho hari Nyaruguru, ukuntu ku karere ka Gasabo aho kuhamanika igisabo hatamirijwe igiseke, n'uburyo ku Nyundo higa abahanzi aho kujyayo habafungiye. Muri icyo gihe ngo nk'uko Imana yari yarakunze abari mu isi cyane, byatumye ijya ipasu na Satani wari warayizengereje, maze imwohereza mu isi, isigara mu ijuru yiturije n'abamarayika bayo batamira utwabo neza begetseho. Bukeye ngo umwana wayo w'ikinege amaze guhaga za karibibefu n'imisigati y'urwunyunyu ruruta urw'amagi, yitegereza ukuntu ngo Satani yakabye isi, ngo ajye inama na se y'ukuntu bamunyaga ibyo yigiraga byose, ngo bakabiremuza. Mukobwa mwiza, mwari w'u Rwanda, mbere y'uko umanura ikariso yawe tekereza kabiri. Umva wakabwakazi wowe kabyara imbwa n'imbwakazi wandaye wakabiwe, ndakwiyamye n'undi munsi wanshingiwe ko kameze ngo uri mubi, ngo uteye nabi, gaterwa amakosa, gaterwa amacumu kawe. Bande ndakubaza. Ko wameze nk'igitera kimeze nk'icyacukutse, kagwe mu mwobo, kagwe kuzimu wandaye, ndakabonye gatsindwa na Nyagasani, uzahure n'ishoka kwa se batsindwe n'Uhoraho, tugenda wandaye. Kata, nguri kuririmba irihe? Na tenoro byose ndirimba amajwi abiri icyarimwe. Noneho ugiye kuturirimbira gato kuri tenari na gato kuri soprano. Tenoro. Tenor. Tenoro, sorry. Wabona uyise na tineri ya. Tenoro. Tenoro. Bande, bande ndakubaza. Aha, reka ngo ndirimbane na bagenzi bawe. Juju be that. Gerageza wenyine twumve. Tuzamukira kimwe twese bigahita bigenda neza. Dukurikizaho kamera. Ushaka kudutandukanya. Tugutireho siriya cyangwa dukore yandi twarapise ejo bundi. Iriya. Ah, uhoraho nyirimo. Twagira ariko tugenda. Tugende. No be juju be that. Nta muntu utagira irari ku isi. Ariko irari ni iryo mu muhanda. Mbona umuntu nkahita mvuga ngo yesu we, Uti mbega turyamye. umusore mwiza. Ese koko umwana arasaze, ariko umuzimu wo muri uru rugo ndawukunda koko. Uyu adasaze nyina asara umukozi, none umwana arasaze, ariko noneho uru rugo rusigaye ari urwanjye, ndarushimuze. Njye mu wa mbere utunze inzu kabisa ntarayivunika. Mumfashe nanjye musarire. Wanjye nzanakira wanjye wanjye ganira n'iwanjye. Uretse gato urasa nabi, sura gukaraba. Ubu mbese iyi nzu watuyigurisha ubu ngubu. Ay, ba mama make yaje kumenya. Ariko barasaze koko. No be juju be that. Bande, bande ndakubaza. Bariya Turashize none. Photo. No be juju be that. Kuko ndi kubona uri kujombagura wagira ngo ni urubogo rwandu. Ukuntu rungana ariko rwarakuze. Bande, bande ndakubaza. Ntabwo wicaye mu ziko ndebe. God have mercy upon us. Akujomba gake witonze wa mudamu we. Asubingire ntabwo. Ngo ndayimeza ahubwo si ko bambaye barayumvira ibyo, ntabwo biri bumare ngo ndi umuvumbyi, ndavumbye rero biranasaba. Urabona ba bana baje, umwe muri bo abuze ibyo kurya. Photo. No be juju be that. Ikibazo nta kibazo, nta kibazo, ndaje. Urya ndabirya. Ihangane, tugize ikibazo, hari umwana w'imyaka 8 wicaye hariya urabizi, umwana w'imyaka 8 rwose yahita arira, ariko wowe wakwihangana ndaza kukumenya mu kanya. None se ikibazo nyine gihari, uwo mwana ngo ni imyaka Mushyire ntabwo ntakuze se? Oya. Ikibazo mva twumvikane. Ifiriti se sinyiriye, ibirayi bya mbere se simbimeze, agaceri se sinkaniye, nicyo cyashobora abavumbi ngo ngewe ngo nziranye n'aba ngaba, ngo ni ngewe ngo wamubyaje, ngo ni ngewe wamuherekeje, ngo batera inda nari mare, ngo batera inda kariwe ngo agafiriti uko rusa, dore uko rumeze. Reba ukuntu kireba. Ese ubwo wagiye ugira umutima wo gusharinga, wo gusangira n'abandi? Wasangiye nande wowe? Hano wafashije nde? Ese ntubonye ko bahise babijyana? Hanyuma kuki babijyanye? Nuko uri umuvuga, kuraho izo njaba. Okay, ifiriti imwe, igishyimbo kimwe basi. Zana ijisho rimwe nawe. Jesus. Ndakura we, ndakura abavumba mu izina rya Yesu, metero tokesha. Can you allow me to punish you? You black, can you allow me to punish you? You are right. Nkubwiye heye ngasanga ndagututse, ndaheye ari nko kuvuga ngo ukabura umuheto. Oya, ni ukubaza wenda ngo umeze gute. Hey. Cyangwa kuvuga ngo how are you, Nyambo? Hey, eh? How are you? How are you, Nyambo? I'm good. Eh? Umva rero kanzende. How are you? I'm good. Rwose I'm good. Ngaho genda basi, ndi kukureba. Aho se undeba iki? Ndimo ndeba nyine inyuma. Kandi ubwo ni uburaya. Yego, ku Mana, mu izina rya Yesu. Utangiye kunyita indaya ubu kandi njya guseka ku cyumweru, utangiye kuzana ibintu bitari byiza. Ok, ngaho nakubwira indaya. Sawa. Bye, agasombe. Sawa, agasombe. Wow! Gosh wanjye! Ibaze ko Mariko, genda gake. Mariko, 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 Mariko. Rwande. Crush wanjye! Ese ubwo nibyo ukubwiye ko ndi Mariko, fata aho ngaho. Rwande. Ese wowe kuri kunkubita njye? Rwande. Crush wanjye! Crush wawe. Uyu ni wavugaga? Niwe navugaga nyine. Ego. Ariko noneho kumera ntabwo koko. Uyu ni wavugaga? Niwe navugaga nyine. Shugira hino. Ngo have muri. Ariko se muri mu bice ubundi mwa bakobwa mwe Ndakubwiye ngo ndakwiyamye kuri nanjye ndakwiyamye kuri crush wanjye, wawe se ni uwo nguwo. Maze ntabwo ibyo bintu Mariko, witonde. Witonde ahubwo wowe. Crush imyaka igushizeho uraza Imyaka ishizeho ariko wowe ufite fiance, ntabwo Mariko, ndakwiyamye, Mariko, ndakwiyamye, ntuheranye, ndakwiyamye, Mariko, Mariko, bareke, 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 barakuze. Nese ko aribyo nanjye byancanze, bareke, bareke. Uyu ni wowe wavugaga. Mariko, uyu ni wowe wavugaga ngo urebe ukabona. Photo, no be juju be that. God have mercy upon us. Bavandimwe, ngaho nimube mutembera, mube mwikaraga mu yandi macino mureba ibyo ari byo. Icyakora mwibuke subscribe na share, mubigire n'abatari barabimenye. Mujyane amahoro mu mitima yanyu.